bakamena umutungo utimukanwa icumbi rwose urabona bari kuri YouTube channel cyangwa bari kutwumva banyarukire kuri YouTube channel ni Nzuri Market barebe inzu ya umunyezamu bakame akaba ari umunyezamu w'ingubo w'ikipe ya bari gufatiri eh se bakamafatira police nubwo yugiye kuri Wikipedia ira kuyobyika kubwira yuko akinira Rayon Sports ubu ngubu baje ba updatinga bakamire n'abantu bari civilize basobanukiwe n'icyo twavugaga yuko babigoye kubona amateka yaba bakinyi muri rusange nka Wikipedia ibyo bikwereka byarashaje wasanga iyi nzu ya bakame urabona ko nta irarangiye ni sawa iteye amarangi ariko ufite turayikesha ni Kigali Today Katy Place urabona clôture yayo ntabwo isa neza yari tarasirwa amarangi hari 2019 rwashize imyaka 3 urumva yuko ngo bivuze ngo ufite gusanga isa neza clôture imeze neza barateye amarangi ariko nta update oya nabandi birakugoye ko abakinyi no vuga ngo equipe bakamubona iyo tuba tubashije kubona nabandi bake twagiye tubona Vango mu Rwanda niba hari amakipe 16 mu cyiciro cya mbere buri kipe byibuze bifite nk'abakinnyi 30 hagati ya 25 na 30 wenda yandikisha ubaze kuri 30 ugakuba byibuze amakipe 10 ubwo bafite abakinnyi 300 ubwo n'abakinnyi 480 amateka abakinnyi 480 bagutumye ni 10 gusa ntabwo wabona birakugora Yes, iyi rero ni inzu ya Bakame umunyezamu wa Police FC ngira ngo rwose akaba yarakinye ama equipe arimo akomeye hano mu Rwanda kuko yakinye equipe ya Police yangi ari mu bungubu yakinye equipe ya Atraco yakinye Atraco buri yanatwayemo Sekafa ya Sekafa bavanye muri Sudan eh rumba urayibuka karama ni umusaza kabisa Bakame yatwaye mu gikombe rwose muri Atraco akinira APR imyaka myinshi akinye equipe ya Rayon Sports yagiye no mu gihugu cya Kenya naho yarahakinye nakinayo arongera aragaruka mu Rwanda ubu ngubu usukagarutse mu Rwanda akajya muri Rayon Sports nanone akajya mu kipe ya Police ngo ayinare gufatira ubu akaba ari umwe mu bazamu bakuze dufite muri championnat y'icyiciro cya mbere mu Rwanda kubera yuko Ndori Jean Claude we yarasezeye wabonye ko yasezeye ejo bundi yes ura no mutarama ngo yabaye umutoza nibyo eh ndori yo ngo umutoza abazamu muri Gorilla eh umutoza abazamu muri Gorilla wabonye ko ni igikorwa cyiza bakoze cyo kumusezera muri kubona yuko nanone atakagombye kubasezerwa kuri ya nk'umuzamu wabaye umuzamu w'ikipe y'igihugu wasanga bagitegura ibirori agakina n'ama equipe akomeye uramubona bazanga bagitegura ibirori ariko se noneho mbwira uko twavugaga bakame n'inzu ye tuyigaragaza nge nkeneye kumenya mbere yaho mbere yuko bakame aba umukinnyi wa football wasanga wenda inzu turi kuvuga ari vie wayisize aya niyo ni mitungo ye yiyubakiye yishakiye icyo twakomuvuze ko hariya nuko hari abandi dushobora kuvuga banagize kariyeri nziza irenze niye nyuma twagiye tubona ibintu byaranze ntabwo uzi umuzamu wafashije ikipe y'igihugu kwerekeza mu gikombe cya Afrika ninde nuwe ni Muhammad Mosi ntabwo ajya kubona atabarizwa Muhammad Mosi nigeze kubyumva abanyamakuru ba siporo barimo basaba gukora za contribution n'icyo birababaje cyane ni ukuvuga ngo rero icyo tuba tuvuga n'aba bana bakiri batoya bari muri academy nk'aba bana bari muri academy ya Paris Saint Germain bari abagiye bakazana igikombe bagomba no gutozwa bakagira na management ikintu cyambere na saving bakigishwa saving niyo utabyika ariko ukamenya yuko ugomba kuzaba ufite management team yawe yes kabisa ukuvuga ngo Nzuri ushobora kwiha umutungo wawe ikawumanajinga ikawucunga ikagiguha inyungu y'ibyavuye muri wa mutungo wawe yes none se ni gute wowe niba wagize icyo gihe cyo gutera imbere kuki utagira management team ikumanajinga imenye nibyo ukeneye no kubyaza umusaruro wa mutungo wawe uri kwinjiza nibyo rwose ari ugasanga amafaranga urayabona ni weekend yes ubwo burwayi abenshi barabufite cyase turabufite ariko ngira ngo ni ikintu kigiye ni iki ngiki abakinnyi baba bibona na bura haba hari nabazi bakame bavuga bati wow ngira ngo bagenda bose kandi biriya ni mu bikorwa bye bimwe biba byabashije kumenyekana ko twabuze yuko bibyo bitoroshye kugira ngo bimenye kubera yuko ugiye mu ishakiro ry'i cyangwa se mu bubiko bw'izi ikoranabuhanga ugashaka muri bano bakinnyi dufite mu Rwanda biragoye yego ubona bakwereka ibijyanye n'umupira w'amaguru ariko ubuzima bwo hanze y'ikibuga
ukabona yuko bigoye kumenya ubwo buzima kandi nabwo abanyarwanda babukeneye kugira ngo nabo bana bakiri batoye bagire ibindi bagende babigiraho rwose avuga ati nange byo hanze bikunze uyu mutungo uri mu bintu bizabindaje ishinga kuko hari abusanga ari abana agakura yarakure mu bwo buzima bugoye ikintu cyambere abonye recruitment ya mbere ugasanga isaguriramo nk'umubyeyi inzu tayari Yes, urumva niba warabonye recruitment ya mbere ukayigurira mu nzu umubyeyi ntago wabone yawe noneho ngo uburubwenge wapi ngira ngo rero rwose amasaha abagenda tubana makeya tubashimire cyane abantu bakomeje kudutega amatwi dushimire abo twabanye muri iki kiganiro barimo Kirabo Coffee and Bar hariya la bonne adresse kabisa ngira ngo bari mu mugi mukomeze kuryoherwa ari nako dushimira Miami Miami Bar and Restaurant hariya kwa Gaposho hariya rwoza ruguru ya gakinjiro tunashimira Kenka rero zinate cyane cyane nayo ni mu gakinjiro nyuma ya Bank Populaire ariko dushimira cyane by'umwihariko Nzuri Business Group Limited ikomeza kudufasha muri gahunda ya gira icumbi cyangwa se kugira imitungo itimukanwa igiye itandukanye ikiganiro nakagaruka nakagaruka ku munsi w'ejo reka dusoze ejo ni kwa kane ni kwa gatanu kwa gatanu reka dushimire rero abari badukurikiye muri rusange nakagaruka kwa gatanu saa 12 kugira ku isaha